Munyenga. Nk'uw'ibisi. Cyane neza, ni nka moto ahubwo. Niko ko ndari nk'uwa moto mwana. Seti, reba hasi. Hasi aho. Ifite stade. Ese ko nemera wagira ngo ibyo ni ibinyoteri? Urumva, reba na feri do, ifite na feri itugana rero ifata feri. Umeko. Kera twari abanyonzi. Cyangwa wari umunyonzi? Nari umunyonzi. Wewe wagitwaraga cyo kintu? Nzi kumanuka Agasarenda, Gikongoro, ujya Kaduha. Ujya Kaduha, ujya na n'intuza hose hose harya bita gukira najya Gikongoro. Uretse kiro 100 kiro 100 Uhetse. y'ibirayi. Hano se byajyaho? Hano. Hano se. Hano ujya hano imbere, hano ushyiraho hano. Umufuka. Umufuka ujyaho. Wa kiro 100. Twari abatekinisiye. Ngaho twari turi kutagosha amayego terasha tugwa nk'umukecuru w'abandi, tugwa nk'umuntu wamubonye umukecuru. Ni kinini, uzi kugikora? Ni kinini, arabizi. Kimwe kinini cyane. Ngaho nkurikize kamera. Bansunitse nagwa mwana. Bansunitse nagwa. Wagwa. Unkurikize kamera. Nta feri kigira. Icyo yigira. Feri ziri he? Ni maferi mwana. Oya, uturugera kure. Ariko wigeze ugenda ku Gitogotogo? Nuga feri kigiye. Eh. Ifite feri, reba hasi hariho feri do. Ziriho nyine. Waze wayirebasha hasi. Dore ngizi. Ntazibonye, kandagira rwose. Zirakora biratanga. Komeza hirya imbere. Ahantu hamanuka. Komeza ari ahantu. Komeza hirya imbere. Ah, manuka. Tugende tujye hariya hirya. Genda ucyicayeho ariko, cyangwa ngenda nku Reka tugusunike. Yego ki ariko. Utafata feri. Ihorere, genda genda yarashatire. Feri ngizo zirafata wowe. Uko uri ku minota 1 n'iminota 2 utarayigira. Reba. Feri wazibonye? Nazibonye. Urebe kugenza ukuntu ufata. Ariko biragaragara ko kera wakigenzeho. Kera najyaga Bagabanyije umuriro. Kera najyaga nkigendaho. Kuraho ferise. Ntagonga abantu ma. Ko ndeba ukizi cyane se? Ugiye mu mavuna mu Niko. giterane yego sha. Ko ndeba ukizi? Niriwe. Neza neza. Uzi ko gifite umunyenga nk'uw'ibisi? Gifite umunyenga nk'uw'ibisi. Aye. Hindukira. Jyaho jyaho. Hano hazamuka mani. Urashaka ko hazamuka sha. Ikigo gifite umunyenga. Nk'uw'ibisi. Cyane neza, ni nka moto ahubwo. Niko ko ndari nk'uwa moto mwana. Igikombe gitwagira stade mani rwose. Seti, reba hasi. Hasi aho. Ifite stade. Ese ko nemera wagira ngo ibyo ni ibinyoteri? Urumva, reba na feri do, ifite na feri itugana rero ifata feri. Sha. Ibyo ni ibinyoteri? Ni amatara, hano hajyamo itara nuko atararishyiramo. Hano hajyamo itara. N'ibinyoteri bijya cyo kintu ngewe nakijyana i Kigali nkakigendaho. Nuko baza polisi bazamfasha. Twagiye, komeza igicunga tugende, twigendere, dukomeze imbere. Nkuremo na feri yawe. Ariko nawe uri umushoferi. Kimwe gitwaraga kera muri umwana. Reka mbabarira, genda ndimo ndiyahira ibyatsi papa wita. Ndimo ndishakira ibyatsi by'inka. Nibyo. Ikintu warakizi kwitwara? Cyane, ikitogotogo. Aka ntacyo. Nzi no kugikora ahubwo. Kada. Abana ni abahanga. Ongera ujyeho basunika. Jyaho basunika. Jyaho basunike. Twagiye. Mugende gake ariko. Parika neza nk'imoto. Iyi moto kabisa. Kiraburaho amatara gusa. Ni assurance. Assurance na carte jaune. Carte jaune? Ni assurance nyine. Rero ikinyabiziga. Nta plaque mwana. Plaque niyo nibura ko no ibintu byose bihari. Fresh. Asante sana. Genda sha. Wagiye. Bamwita safety. Kata noneho ugaruke. Kata ugaruke safety we. We njyewe nagufite. Yego. Umeko Kera twari abanyonzi. Kera wari umunyonzi. Nari umunyonzi. Wewe wagitwaraga cyo kintu. Nzi kumanuka agasare ndagikongoro ujya kaduha. Ujya kaduha. Ujya na n'intuza hose hose. Harya bita gukira. Najya gikongoro. Uretse kiro jana zi kiro jana. Hano se byajyaho. Hano se ujya hano imbere hano ushyiraho hano umufuka. Umufuka ujya. Wa kiro jana. Ngaho twari turi kutagwa sha. Amaye. Reba sha. Utagwa nk'umukecuru w'abandi. Utagwa nk'umuntu. Wamubonye mukecuru. Urakizi kabisa. Gazeti we. Ariko ariko arakwishyura kuko ntabwo wamunyenga waba ari ubusa. Yo. Uzi ko kizi mani? Usa nk'uwo nagikoraga. Urasa nk'uwo nagikoraga kera wari ukizi kugikora. Ariko gikoranye ubuhanga. Ngo wari umunyonzi. Yari umunyonzi. Wajya hose wajya ngo ni Nyanza ukiriho. Ujya agasare ndagikongoro. Igikongoro? Umanuka za Kaduha hariya hose. Utuzi Nyanza? Ukajya ni Huye. Cyane. Ni Nyamagabe. N'umufuka w'ibirayi. Twajya hose dukora mu mbeshyi. Utereka hano ukicaraho uragenda. Ntabwo umutwana wajyaho. Kiraheka se? Najyamo injerekani y'amazi. Najyamo y'amazi. Ukajyaho? Sha. Uko bige. Yuzuye. Ubwo ikintu ari transport nziza mani. Uretse aho ikinyoteri cyari cyahenga. Ikinyoteri? Ndabona hariho n'itara ry'imbere. Iri ni itara ry'imbere. Nijoro uracana. Nijoro uracana. Fresh. Mu mwijima. Ndabona harimo n'amavuta do. Kugira ngo ujye ubashe gukata neza. Ariko nawe nabonye ukizi. Ikintu kizere kera nagitwaraga cyane. Ukizi ariko hari kera mu cyaro. Muri gikokira mu nkajya rwa Gitima nkajya Nyagatare nkiriho. Nkajya za Bugaragara nkitwaye. Oya biragaragara. Biragaragara turi abashoferi. Abashoferi. Turi abashoferi. Urabona abantu batwikirije utwakaga kera. Ariko ndaza kugikora kijyane i Kigali, nzakigura inaha njyane i Kigali njye nkitwara. Aha hantu wakinyuze hari. Byari ibyatsi mukecuru. Watubonye? Hano kure tubizi. Turi abatekinisiye. Twe turi abatekinisiye. Ariko si ubwa mbere nawe nkubona. Oya, ntabwo ari ubwa mbere. Numva nanjye Wigenderaga. Yego. Meze neza. Nagutinye ukuntu uri umusirimu kuko twese. Oya, ntwaye igitogotogo nk'ivatiri. Ngitwaye nk'ivatiri. Utwaye ivatiri se yasika? Ntabwo yasika. Ntabwo yagusiga. Kareka. Atwaye ivatiri ntabwo yasika. Ajya tumusunikije yibarutse. Kuko buriya ukuntu wambaye inkweto nziza n'utwenda twiza. Mbese igitogotogo cyo ni kibi? Iki ni gihenze kurusha ivatiri. Kirahenze. Ubu kirahenze. Waguha ivatiri n'igitogotogo wahitamo iki? Mpitamo ivatiri. Ubu ntabwo yagusiga ivatiri. Ivatiri igira ibinyoteri bimeze gutya. Nawe ukuntu wambaye neza imyenda ihenze ukagera igitogotogo. Si uko urakara. Barakara rwose. Iki ni ikinyabiziga ndakumirwa. Ariko ngo mu kanya ngo ufite ubukwe, ngo ugiye gukora ubukwe mu kanya. Ubukwe ntabwo ndabimenya neza. Ntabwo nzi kuvuga kugira ngo ubukwe bwawe batabwica. Ntawe ukivuga. Yego, basigaye babwica iyo bavuga. Ese wabimenya? Wabimenya? Nta makuru nayamenye. Kandi ngo umugeni ngo rumurika hano hantu. Ntabwo ndabimenya. Ndacyari poropoza. Usorekeje he? Ubu kanya ndashaka kujya i Huye. Ndashaka kujya i Huye mu kanya. Urajya Huye iki kintu? Ubu cyageraho se? Ikinyabiziga ndakumirwa reka iki. Ndakumirwa. Cyane. Reka wikomereze urugendo nanjye nkati hano imbere. Sawa sawa. Ariko nawe nabonye ari terebye. Ndabizi nanjye, gira amahoro ntari. Urakoze cyane.